aho rero basaba serivisi z'amahoteli na resitora basanga abakiriya bakwiye kugira umuco wo kwanga no kugaya serivisi mbi bahawe kuko ngo ari byo bikosora amakosa aba yakozwe. Ni mu gihe rero uru rwego rwihariye hafi 50% by'umusaruro mbumbe w'igihugu abarukora muri uru basanga koko bakwiye kwikubita agashyi uhereye kuri ba nyiri business. Reka tubibaze Jean-Claude Mutuyezu. Mu masaha anyuranye abantu barahabwa serivisi mu mahoteli n'amaresora mu mujyi wa Kigali no hanze yawo. Abakiriya bavuga ko buri mwaka amahoteli n'amaresora bikomeza kwiyongera. Iki akaba ari ikimenyetso cy'uko abakeneye bene izi serivisi n'abari benshi. Cyokora ubu bwiyongere ngo ntibujyanye n'uko abagana serivisi bakirwa. Gasanga harimo lenteur kugenda nk'akanyamasyo. kuko iyo ahantu hari ibikorwa nk'ibyo ngibyo mu byukuri ahantu hatangirwa service nk'aha ngaha cyangwa se ahandi service bigomba kwihuta kandi nanone ikaza inoze. Umukozi aguhaye service mbi hari manager na natabyumva hari ubuyobozi bw'iyo hoteli cyangwa se bw'iyo restaurant cyangwa se bw'aho abantu bagiye gusaba service niba byanze ntuzahagarwe. Ku ruhande rumwe abatanga service za restaurant na hoteli bavuga ko nta kuba batagize gusa kurundi ruhande ngo haro bashakisha cyatuma ibyo bakora binogira ababagana ku bufatanye n'inzego zibishinzwe. Agenda kurikiza ibyo RDB bahamagara iduhamagarira twebwe gukurikiza hamwe n'ibiganiro rero twagiranye mwabonye ko no mukwakira abantu ko tubakira intambuko y'umuseriveri iriya twayize muri SOPs intambwe atera uko agenda kwihuta byose umuvuduko nuko bigomba kugenda. Burya ni ijambo ry'umukuru w'igihugu ryadukanguye tugiye kurushaho kunoza SOPs twahawe mu kwakira abantu tuzigendereho tuzikurikize dushyiremo ingufu ku buryo abatugana bazabona u Rwanda aricyo gihugu cyiza cyo guhitamo umuntu yaruhukiramo. Ubushakashatsi ku gipimo cy'uko abaturage bashima cyangwa bagaya ibibakorerwa igikorwa na RGB Rwanda Governance Scorecard kigaragaza ko mu mwaka ushize urwego rwa serivisi rwari rufite amanota 78% mu gihe intego ari ukugira amanota 85%. Abatanga serivisi basanga ba nyiri business aribo bakwiye gufata iya mbere mu gukosora amakosa avugwa mu byo bakora. Kuko buriya hari igihe dusaba abakozi gukora gutanga serivisi ariko natwe ubwacu tutazaze serivisi turimo gutanga iyo ariyo ni ba nyiri business. So rero numva ko ahakeneye imbaraga cyane muri ba nyiri business kubanza kumva ibyo bakora. Kumva inoza ubucuruzi bafite ko ari ubwakira abantu kandi ari abantu bafite umushingano kugurisha isura y'igihugu. So rero ahakwiye gushyiga imbaraga cyane ni mahugurwa bigahera kuri banyiri business nabo bikava kuri banyiri business bimanuka bijya mu bakozi. Icyo gihe bizoroha uzaba ufite icyo ubwira umukozi uzaba ufite icyo umwigisha ufite nawe kumaze kubyumva neza. Mu bihe bitandukanye umukuru w'igihugu yakunze gusaba abafite aho bahuriye na serivisi cyane cyane z'amahoteli n'amaresitora kuzinoza kuko zifite inyungu ku gihugu no kuri bo ubwabo. Inama y'igihugu y'umushyikirano y'uyu mwaka nabwo yongeye kubigarukaho. Turanashaka ko tuba igihugu kizana amahanga kaza hano kuko niho hava ubukungu buzamura kuri bimwe tudafite dukeneye. Wesuza abantu bazakugana bakuziho utuntu turaho tudasobanutse bazakugana bate ko isi sigaye rinini abantu bajya handi akabaho babikura wowe bakakwihorera. Ibyo rero bigomba kuba mu byo tugomba guhindura rwose kandi dushoboye kubikora vuba kuko nta kindi bisabaga ntabwo bitegereza imfashanyo ziva mu bacuti bacu bimwe baduha imfashanyo nta aid bikeneye rwose no donation no grant nothing it's just in you biri muri imwe nimutabi yivanamo muzatakaza byinshi bitagira umubare kandi iyo byagiye iyo ugiye ukipfusha ubusa ukigira utyo bikagenda kubigarura bizakugora.
urwego rwa serivisi nirwo rwa mbere mu musaruro mumwe w'igihugu aho rwihariye hafi 50% byawo. Kunoza imitangire ya serivisi muri rusange kimwe mu byafasha uru rwego kugaragaza isura nziza y'igihugu no kuzamura ingano y'amafaranga rwinjiza, dore ko nk'amafaranga aturuka ku nama zibera mu Rwanda mu mwaka ushize habonetse miliyoni 91 z'amadolari. Jean-Claude Mutuyezu, I Kigali.